nakufatiye umwanzuro bino ntabwo byazakemuka nikanga uzi nyinjya ibiryo bimeze bite ese bose so konsanzwe nteka ko usibye ko umunsi nashyize cyane njya nk'ingegera nakugiye ko nanifunze gahose shiri byatunganye ngomba gushaka mu gifu bimeze nabi of course as my guest. ngeze ko nabiri ushaka ko mama ngiye ko nabiri ushaka ko ndingi sinarya imande ibi byanekeye kibi ntabwo ndi kubyumva kuki wahisemo uno munsi kwe ubundi wabaye ikindebe umunsi navuze ko bitandukanye ibishyimbo bivanze n'umuceri bivanze ndabona harimo n'ibigori cyakora aho agakosa kabayemo kano ni gatoye nafashe isi hano kwakirwa ryo kwasanga ntabwo akamaro kingire atajya kuza no kumuvura sashari cyakoze mirafiri ihangane kuko imana wa nimugoroba utakujyana reka bise nk'ari kugira ngo nyine basubone ko nakwakiriye ariko ni mu Rwanda cyane ihangane izi nyama zo twazirya inyama zo kuzirya ni ibintu bizwi inyama byo barya kandi ziryoshye ubu ndabizi nazo ubuzima zirakweduka uzabaye ifimbo sinzi ibyo bishyimbo bishyiraho reka dusangire hasi turimo tutabinda umuceri wabaye nka kawunga nimbashizemo irangi shana namukumbuye nyayo wibimvugira ntabwo nagusuzugura tu reka mpe kurya gusa inyama ntabwo bazigabana kuki ushobora kunsaza nk'uriya mukozi inyama tutazirya nyuma nta n'izimo zihagije turye bino wowe utuza ntuzi ibishyimbo kuki wanze kubishyiraho amva rero ukuntu hashya ibishyimbo bivaye n'imiceri ibyo bintu bibaho kuko imana y'ibintu wagira ngo si ibyanjye wagira ngo naje kwaka akazi bampa ibyo bamaranye imyaka 100 biri no gukweduka ibyo bikweduka byoherwa n'ibyanyu n'umukozi wawe ni mu mama mwatetse apeti basi anzuri ibintu bitaragurika wagira ngo yarwaza harimo n'amasazi ibyo byinshi rero n'ubundi mwese n'ubundi kari ufite inzara ariko burashe ugiye urya rumeze gutya ndiko kureba sibyo bari sawa mbabarira cyahijya no kukwimana ndabina kukwimana mbabarira ibyo ndumva ibyo n'origina reba barimo n'utungo nabikatishije umuhoro izina ry'ibyo rero anyanga bikatisha amabuye y'amasara bwaje shatuzi ndavanga rwaye mbavu pe akabi gaseko nk'akeza nazi kiriya kintazi wagira ngo nagitoragwa giturutse muri voka wagira ngo barakitoraguye dore ko barasanga baranagitoraguye cyaguye ku ruzi kuri kujya nanga kandi ko turi hano hepfo don't worry nagiraga ngo kurere surprise baby welcome si iwawe iwanjye
iwacu. ibyo byagahera abantu bamaze imyaka 10 batajya pe Karibu. njye nahaze mu kubyina njye numva nazi N'umupaturo. salama Ndabona mwari murishije. N'ubundi twari dushonje. So ibishyimbo noneho. none se ubwimbaze ngubaze Chiribetse katwa Sheri mbawe. ibyo bintu wibyivagamo bino Umuntu w'umugabo atura amasoyo yo gutya she ntukanze. babiriye nabo babiri nese ibingi bini ibyazo urumuguru gaburuze Ese ko nabonye muteka inyama. natwe isi zacu nizo murwayi ari kwa muganga Ufite umurwayi? hari mfite mubyara wanjye mbere nabi yaravuye Sheri reka abashyitsi barye asije kucyo kunda kuzana ibintu kuri za kimana nase kuzanya mu mura nawe ukazana ubusambo. Garagaza icyubahiro. Umugabo ararwanira. Uretse wowe. Madamu se waje ukamuhereza umuhiyo. Uyu ni umugabo koko. Binese birakureba. Urihuruje uzanye nyarwege hano gusha kurya hano. Hari kwa mukunda abantu baza gukikirana ko Sheri uzi ko uri konsebya. Sheri aba bana ntago mbazi. Ihangane. Waje kwivaga mu bintu utakureba kwe. Mvarata ati. Ibyo bavuze ko abashyitsi barya. Kira ku isahani. Isahani. Turasangira. Wendebera umugabo ufite hano. Kibi ntabwo nabyemeza cyo. Ubundi ibintu ndakutumiyana gusa. Kuki utabaje mu namengesha wakigoryo. Gumenyesha uruza abantu bose nazo ugenda uzana nabo nazi. Sheri Kuja kurya abantu ari kwa mukunda abantu. Tugomba kurya. Reba umuntu w'umugabo. Izino kizakara. Arakikira inyama. Nibyo bazi muri ni zakapfumu. Enda twirire. Karya rubika bakarya rubaje. Abagabo mwamwe turabamenyereye. Rero nawe urabyingi kwigufa. Turaza kuzira ninjoro sibyo. Jya kuri ngiye kwigufa sibyo. Izina ry'imibi ni ibiki kweli? Irya shiri, irya vuba, irya wongera umubiri. Aragote. Ako barafungu. Funguwe. Cyangwa uwo mukobwa ntabwo yarukaga inyama wacunze nzitetse abaraje. None hano ni muri hashi. Relation amaze. Sira naguha. Inyama ziraryoshye baby. Agusushira na hiyo bundi banje. Ni ibikira. Ibi ni ibikiri kubera ngaha. Ni ibiki biri kubera ngaha? Ya. Nese urabona ari umupira w'amaguru. Turi kurya. Yaje kuvumba kutasani kwa mukunda ba. Ani wawe utuye pimu mwo. Asheri gabanya amagambo nawe. Waje nako nabyemera. Jya wiyubaha. Aragera urutuje abantu bose nazi nimba bavanye ejo nimazana n'umukobwa ejo nasazana famille yiwabo n'ubuvive bwose azabuza nawe. Yakareka je nabona kuza guturana n'ikintu kigira indanya ngo niyo mwege. Ubu so uri kumuseka wowe umeze ute? Umuntu w'umugabo arakikira inyama koko. Nakora basa wakigoye karize nyamba nihahi. Kwasanga ama. Ese urimo guseka muri arimo kugutuka gusebye nawe ukabyana. None se warabona baragusohoje ngo baragusohoka. Burakurya. Umva miss tatwihanganira nese ibyo ngewe naje nje wanye ntabwo naje nzi kuvuga. Turarya. Murabya nyine ihangana abagabo nanjye. Unyamaze ngari kuto ibi ni ibiki kweli. Zadoshe mana we umva sheri umva be. Umva buryohe grade. Ibintu birya. Asisheri ibi bintu urabishiki. Ekuzimu ni barya. Ndabazi. N'abashyitsi bawe. Ntabwo mbazi. Komana rero. Ambutuze. Nose kwinjira hano bisaba umuntu aba afite icyapa ku gahanga. Ashire na nimero yo ku ngofero. Hano ni mu gasozi. Sitade umukozi w'ikigoryi. Hano ni mu rugo. Ngabo waraturutse kwe. Kuki imana kutumenyerana n'ikinazi. Sheri ibi nyama. Reka nanuriya. Nyine abazimu buri aba bapanze. Kino mu izina ry'Imana. Man ngiye ntabwo ndi kubikunda izina ry'Imana. Sheri cyatuzanye ni ukurya. Nese basi umenyesha ukaza ngakwakira neza kugira ngo uze nturi ibintu nazi. Sheri Natatu ibintu byinshi bibi ariko. Abashyitsi birire. Nuka kuzana ibintu nk'ibyo byo kujora. Kujya umugabo. Harya ngo ufite umusheri. Waherekeje abakunda abandi. Ubutsuyu ni umusheri. Reba umwana mbafite hano. Urabona ari ikibazo afite.
wana nyine yawaje kumwandagaza mu bijo byanjye wakigoryo ariko ye abagabo ni mugira isoni ko akucishije ijisho niba rishiriye ko kwa byanjye ashishije ijisho se urabona nanjye mfite abiri ijyaho cyo rijyaho sheri witsebeje rwose ndebera ibyo bivuga ntiyakarabye intoki cyangwa ukuriye ayo menyo se ko wenda waba wabuzwa n'iki gutunzwe nanjye wa nyabingiwe baby riri inyama baby wala turebe ibintu biri gushyigikira biri inyama dore akabagabo uri igihone wa mugabo we niwo muntu ufite waza kurya iwawe ugasakuza meat by me. nakubwira papa n'abazima sheri sheri oh my god ubaye iki ngo waje ukamfasha nakubwira ubaye iki we Meat by me. umunsi abantu yana muri ye shashiriza ukwari bazi cyane habaye ikira ego kumana nakubira kugenda cyane sinvuko umuntu cyane hanagura baramanagura nkanje wowe uraba nazo kugupfisha imbere kivuna mu bosi ndamukunda ariko sinzi ibintu abashaka gukora ariko akakobwa ka musi uyu munsi abakobwa ka musi uyu munsi menye n'agapira mwaka kuko ibintu biri no munsi ariko uriya we wamuganye none uriya none warakamye uriya ndi kubona uje agiye kumviza njye kwirebesha aba njye kwihera ijisho tuje gushaka inzu ikodeshwa mwadufasha mutubwira nimba ihari inzu ikodeshwa mbere na mbese yaba ari gukoreramo iki kwinzu zirari inzu just yo kubamo
bose naje naguhanagure nabo mbabarire rwose reka mpanagure neza inzira hari rwose ari gushaka inzu natwe ngiye komisiyoneri nanjye ndi umukomisiyoneri uzi ko hari utuntu tw'utuzu twamakisha tuba turi hano kuri ruhurura neza usanga inzu imwe ugiye kumutuza kuri ruhurura ni igikeri cyangwa ugiye kumutuza kuri ruhurura n'inuze ni ibinyugunyugu bigena byerera izo kuri ruhurura karizo bari za make usanga akazu gakodeshwa 2,500 ziba twakumvisha amaguru karaza hanze nabundi sheri urako mushitsi ratuva mu iyo nzu aba ari 2,500 wowe iwanjye mu gihe umucumbitsi wanjye ukishyura ukaraza amaguru hanze urumva ni inzu nziza cyane wajya ukayaraza se musekuru kugira ngo yaraze hanze ngwino ubucumbitsi wanjye sigo uje ngushakira inzu wifuza nushaka kwamara amezi 2 none se inzu rero nashakaga ndashaka nk'inzu ifite nk'ibyumba 3 na salo na dushe na toilette mu nzu byose biri mu nzu ifite wenda na kanegisi hanze nayibona ubwo se bose inzu ifite toilette mu nzu ko niya toilette nuka iriya y'iwacu ibazo iri mu nzu imagine iri mu nzu noneho uyi hariyo wabuze subize ko ndi umukomisiyoneri se bose ubundi ndandi cyamama njye ntabwo mbizi nimba uri umukomisiyoneri ngenza ahantu inzu ziri mbazana ndetse nyinshi ndakwereka nitira ahubwo kugira ngo nturange ahantu iri urabanza umpa kabizo kabizo wambwawe gahabwe n'abazimu waje ugasomana n'ihembe se hepfo ry'ingunzu ariko wenda ufite umugore wawe uri hari data nako mwe inzira we mu kuzimu we inzira hari ndozo ugiye kumuhibamo yabaga yarabibibwa ko urutwa n'uruvuze ngo ngarayifite tugende mwereke ese haki wawe ufite umugore ufite umugore ubana n'umugore mu nzu ndozo umva mbwira wowe inzu ukeneye iyi mayibo urabona yewe mfite abakomisiyoneri 12 wowe ngo nuburi iwanjye nushaka uhamara amezi 4 wowe inzu rero tuyibona uncumbikiye se yaga ugucumbikira urabona muri gereza nakubwiye ngo nkwereke inzu ahiye kandi nawe mbwiye ngo nze mbe ndi iwawe nawe urambye nzabamo nta cyumba agira akajori kamurara hejuru arwara n'ibiheri inzu yo kubamo nta nzu ushaka iki gipangu habamo inzu yo gukodesha irimo mwende se so wakisubirira yora hano nari mizeye none ndabona hari n'imibu subirayo agasubirayo inzira hari dore ngiriya urugendo usize inzu waba ugiye hari inzu ibyumba 3 na salo nk'uko ubishaka we nkurikira hasi inzu wari uvuga ni iyawe ni iyawe wa mwubamo muranzu baza ngiye byanshanze sinzi ngo n'umutubuzi asanga atubura ngo mbwirire ubwize ko sibyo mukobwa mwiza wino buri iwanjye ushakira abakomisiyoneri bagushakira inzu ariko ubu iwanjye nta kibazo wumura uzaburara ngiye buri munsi ndya inyama sibyo nako na donaziriye inzira hari inzira hari rwose bako so kukubeshya nk'ubu ngo ari inzu nziza nyakabanda bahaba inzira hari hepfo ngiye neje kubariza muri kino gipangu cyangaha kuko nyine mbona hano wabonye yose sawa yego umunsi wakimuka ukawiwanjye tukanabana ariko hari umwana ari wambwiye ngo inzu ayibona nakubwiye ko nayibona ariko mpaye akabizi none ubwo bankubise urushyi wakibona akabizi konyine udushakira inzu konyine uzi ko ari umukobwa mwiza wampaye akabizi kuva nawe kandi inzu nziza umva nziza ukuri pe bikoresha giswe byizere inzira hari none se iki kintu nose iyo na avance iri gusanga ngo basi neka ngakubusha tugere kundebera inzu cyakira impunzi ari ikigo giwe tugende bana we naho ubundi inzira hari
ibyumba byinshi hari yagutse gutya ku buryo bwose inzu urayibona none se ubana n'uyu nguyu ku buryo inzu agiye kunyerekana oya ntabwo tubana icyo ngendo umukomisiyoneri urabona inzu urabona inzu ibintu by'imikoranire inzu ugiye kubona ni ya nzu nkiremo nawe ukibona ugahita uvuga atandatu seriye kabanza shanjyana umwana ngo bafite amazu se ya bigoryi ni bya kavuki kari ibigoryi mujyane muri iyo nzu nyine bavuga ni ibi byizwa ko mwari muje kunyereka oya inzu rero umva mubwire ihangana hano bajya abasazi mumwereke inzu iriya mumwereke inzu mumwe n'imyenda guhindura ahubwo ugenda umwereke wagenda unanywereka ko ngiye n'ubundi nese ubu ndabigenza niko ko nta yindi kanzu nakubwiye ngo uze mucumbikire uranga bakujyane atumbikirwe n'abazimu bakaswanga ko kireba nese ubu basi ngo basi ni munize ndagasume mbe nambaye nanikiye ikanzu nese ubu nabigenza barayigira se nizo bajyaga kari impuzi ingurube cyangwa munize mucokopanya barimba nambaye munize wenda mucokopanya barimba ihangane uhuye n'insanganya mu rugo rwawe